Suje kandi mbahaye ikaze mu kiganiro menya guteka kuri uyu munsi ndi muri Cede Ruhango ikirezi ikigo cyigisha imyuga itandukanye ariko twegwe twibanda ku bijyanye no mu gikoni burya ntago wabaho utariye niyo mpamvu rero ikiganiro menya guteka kiza ku mwanya wa mbere mbere y'ibindi byose kugira ngo ubashe kumenya uburyo wategura amafunguro urumva guhera ku itariki ya mbere kugeza ku ya nyuma y'umwaka ukirya ibiryo bisanzwe cyangwa se bya bindi umenyereye si sawa pe ariko iyo ubashije gukurikira ikiganiro umenya guteka ubasha kumenya ibindi bishyashya utaruzi niyo mpamvu ntari bubatindire hano ndi kumwe n'abanyeshuri muri Cede Ruhango ikirezi ngiye kubegera hanyuma batubwire ngo uyu munsi baduteguriye iki cyangwa se baraza kutwigisha gukora iki ndahera iburyo bwanjye ladies first umeze gute Meze neza cyane. Ko mbona ufite morale nyinshi. Yego, umuntu uteka agomba kugira morale. Sibyo rata. Cyane. Yego. Yego. Aha, watangira none wibwira abakuri iki kiganiro menya guteka ubundi tugakomeza. Yego, nitwa Byukusengeza ya Riboneri, niga mwaka gatandatu, niga guteka muri Cede Ruhango ikirezi. Boneri tuguhaye ikaze mu kiganiro menya guteka. Yego, cyane murakoze. Hanyuma bro, bimeze bite? Meze fresh. Nari binasatari. Meze neza. Kumbana nawe murara ari yose. Eh murara ni yose wabiga guteka se gute tajya murara. Gute koko. Eh ujya murara uteka umeze neza. Ryinunga mubiri ufite murara umeze neza mubiri. Yego. Aha hanyuma tugiye guteka iki harya wivuze? Ntago nivuze. Nitwa Mugabo Jeremy niga muri Eva 5 Culinary Art. Jeremy umeze neza. Umeze neza. Aha uyu munsi rero mwaduteguriye gukora iki? Abantu benshi bakunda kurya amakeke twashatse kwigisha uburyo bakora keke kugira ayikorera iwe ayikeneye tujye kwakora vanilla cake vanilla cake itandukanye he n'izindi keke za mabo nyine itandukanye n'izindi keke vanilla cake itandukanye n'izindi ifite umuhumuro mwiza isa neza wiha shape ushaka nyine bitewe n'ubwoko ushaka ehandi bihumura kabisa Aha urakoze cyane hanyuma bone turahera kuki cyangwa se ni ibihe birungo tuza kwifashisha mu ndyo y'uyu munsi cyangwa se muri keke zacu za vanilla Yego hano dufite ibirungo bitandukanye harimo ifarine harimo butter harimo isukari harimo amata harimo amagi harimo vanilla akangaka niko kingenze gatuma ya keke yacu iba nziza kurusha izindi zose akarongo bita vanilla aka rwose ni keza rwose cyane hakazamo n'igitubura cyacu dukunze gukoresha n'umundi mu bindi bisanzwe dukora aha hano ndabona utubolo ndabona iminzani ndabona ibintu byinshi pe duhere kukize duhere kuki tugiye gutangira dupima tubigisha ipimo bakoresha kugira ngo udakoresheje igipimo neza muri bakery ibintu nago binaguza na product imeze neza ubanza ugapima ukamenya ibyo wakoresheje nabwo vana product imeze neza tujye kubanza dupime tubone kuza gutangira nyuma twagiye ubu ngubu turatagiye ibyacu murabizi ntago bitinda agiye gupima tugiye guhera ku ifarini dupima ifarini turashaka gukoresha amagarama 250 ku bantu basanzwe babyita irobo Nizere ko izi keke zitaza kuba nkeya nibiba ngombwa mukora ikiro. Turakora ku buryo rimwe wese ararya kumva hasi. Nuri mu rugara bireba yumva ageza peti. Ndashaka rero nizo kuza gutahana urumva natangiye kubona ibirongo numva ko biza kuryoha. Morale ni yose mbese. Turagupfunyikira turagupfunyikira mbese Cede Ruhango no kuryo gahaga nyine. Aho ngaho. Yego. Ubu ngubu amagara macu twashakaga yageze. Yego. Ubu tugiye gupima isukari isukari yacu nayo turaza gupima amagarama 125 nukuvuga ngo yo ni nusurobo se nusurobo nukuvuga ngo isukari yayo yose yaba brownie yaba umweru wayikoresha iyi isukari yose abafite wayikoresha isukari si nyinshi muvandi oya urabara neza ugapima ubundi kugira ngo bitaza gupfa cyangwa se isukari ikaba nyinshi ku bantu batayikunda ikababangamira urabara neza ibipimo byawe bigahura ko dukoresha amagarama 125 aha ngaha turagabanyaho yari yarenze nubwo ngo harenzeho n'igarama ugomba gukomeza ugapima ugapima kuko harenzeho igarama birapfa cyane urapima nyine ku buryo igipimo cyawe kiza guhura
n'ifarini wapimye kuko kimwe kibaye cinci umva no mwifuru bigenda nabi urabiringaniza neza ku buryo bipimo bya biza kuba bingana Aruzuye neza ijana 25. Yego. Iyo tumaze gupima isukari, turaza tugapima bata yacu. Cyo tuzi nka breba. Nayo turaza gupima ijana 25. Nivuga ngo isukari iraza kuba ingana na breba. Yego, bigomba kuba bingana. Ibleba idufasha iki mu byo tugiye gutegura cyangwa se muri vanilla cake zacu? Yego. Muri vanilla cake yacu bleba idufasha kuba turi bugire vanilla yoroshye ihumura neza kandi itagugaye. Kandi yego. Binongera n'igihe cyo kuba yabikika. Hari igihe ukora kubona uyu munsi ntago uyimaze ariko irimo iyi bleba ituma yabikika n'ejo ukayikoresha. Yego. Ikiganiro nimenya guteka nimujye kure kugira ngo tubashe kumenya ngo ese ubundi vanilla cake iraza kubitandukaniye n'izindi dusanzwe tubona hari ukuntu Jeremy hari ukuntu umuraba aguze nka cake bisanzwe muri alimentation cyangwa se no muri boutique wamanyuruka bora neza uyu sutungu kantu hari ubusubusubusubusa biba byatewe n'iki biriye e bira bintu babikoramo te bireba uri muntu awenda kwa ko washaka inyungu ari ugucuruza badashaka kwita ku nyungu z'abantu akura ibyo ashaka nagakora akahita akora kantite ngo kuri ikintu kinini mu mimbe hari mu buzo ariko ibyikure nka kuno wabyize kuri televiziyo urabikora ukabimenya kuri wabikora n'abandi bantu babigusabye cyo kizanye cyo kubanza ukamenya ko byikorera ko ibiguze nko mu botike ubusanga nta karite cyangwa yakomeye maze giye bayibitse cyo kiza cyo kumenya kubyikorera. Ni ukuvuga ngo numenya kubyikorera uzaba utandukanye n'ibibazo nk'ibyo ngibyo. Ubu noneho turi gupima. Turi gupima igitobora. Kigomba kuba gifite amagarama 20. Iki kigomba kwitonda cyane kuko yishyizemo cyinshi kiragenda kikakora bya bintu wari kuvuga bikabyemba ariko imbere nta kintu kirimo. Bisaba rero ngo ushyireho amagarama akwiranye n'ibyo uri gukora. Yego. Ubu amagarama yacu 20 arimo yabonetse. Ubu ndakeka noneho hagiye gukurikiraho ibijyanye no kuvanga. Nayo ntago ari gupfa gushyiramo umuntu arapima. Aha ngaha dufite amagarama angana na 270 mililitiro kuko nizo dukeneye. Yego. Hano rero amagi yo turaza gukoresha amagi 2. Yego, n'ibyo bipimo turakoresha. Kuvanga tubanza bata tugakurikiza isukari. Tukabikubita ari byonyine neza kuri iyo nuzi wa whisky. Uyu nguyu ni umutozo abantu benshi mu rugo barawufite ariko impamvu twe dukoresheje ibi kugira twigishe ishuri mu rugo. Ku ishuri tuba dufite ibindi bikoresho nyine imashini kuko dukora ibintu byinshi. Uyu nguyu ni impamvu dukoresheje ibi kugira ngo twigishe ishuri mu rugo. Wafata umutozo wawe ubundi ukabikubita. Yatangiye kugenda bihinduka yasuka yatangiye kugenda yinjiramo ariko turakomeza dukubite ku buryo nyine hasigaramo gakeya kabisa ku buryo nyine ukubita n'umva utuntu twinshi turimo umutima ku kazi kabisa kurari ku kazi bikora ubikunze kuko nibyo kurya ibyo kurya saba bikora utabikunze gute koko ibi ngibi ukora ubikunze ntabwo ari nk'undi mwuga nyine ibi ngibi ukora ubikunze tugiye gukurikizaho nuko twabikubise bigasa nk'aho ari creme nyine zimwe zisiga ku makeke. Tugiye kujya cyo gushyiramo amagi ariko ntabwo tuyasukamo yose.
ushyiramo rimwe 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 no kumva n'umuhondo n'umweru wayo kandi ukayikubita no ukaza gushyiramo n'ibindi neza nuko nguko ukabanza ukawuvanga ukabanza ukajyamo ukabanza ukajya mu gipondo ahantu hose nyine ushyiramo n'ibindi ugashyiramo n'ibindi ni ukuvuga ngo utabikurikiranyije nk'uko uri kubitwereka uko nguko bishobora gupfa bishobora gupfa ukabeking ukabona bisa nk'aho byaje ko nta karite cyangwa nta kantite bifite nyine kuko akora step imwe uba watarutse utakoze ubuse ibi ntabwo bisaba yuko umuntu abikora ari umuhungu izi mbaraga twe turazifite oya ntabwo bisaba kuri umuhungu umukobwa n'umuhungu bose barashoboye kandi ntacyo atakora ngo wowe ubure kugikora twese turazishoboye yego nanjye mu kanya ndaza gukomeza mvange ni ukuri kuraje yego kandi mwese nawe abikwereke abishoboye nawe ndabona bidasaba imbaraga nyinshi ni ukuvuga ngo wa mama uri mu rugo iwe uri gukurikira ikiganiro menya guteka niyumve ko ari ibintu by'abagabo n'umukobwa cyangwa se igitsina gore yabikora yego twese twabikora kandi bikagenda neza waye udafite wumva imbaraga zawe zitakubita aya magarama twapimye wagabanya kabiri kuyo twavuze ukagenda ugabanya kabiri niba twavuze 150 ukagabanya kabiri niba twavuze 120 ukagabanya kabiri nyine nawe wabikora uko ubishaka ute na kantiti y'ibintu ushaka gukora none ubu ngubu nyine iyo umakuru nguko umaje kuvangamo amagi uhita ufata farini yawe ukanza ukayivanga n'umusemburo ku ruhande ndatwongeramo amata gake gake tujye tujye gushyiramo amata ngiramo andi make amata twakoreshejemo 160 amagarama Tunde duci, tunde ce la, ce la. Mhm. Dacă cuvintele uri uragerageza ukitwararika igipondo cyacyo kaza kuba cyoroshye kidafashe cyane ari igikoma kimeze neza rwose Shyiramo banza ugasigamo bata ukaminjiramo agafayiri ukaza kuzunguza kugira ngo igipondo cyacu kize kuba kimeze neza igipondo cyacu nikiza mu ifuru kiri gushya tuze no kubona uburyo dukoramo keke bitworoheye bitatugoye iyi bata iza gutuma igipondo cyacu kidafata mu iforomo ngo binanirwe ko byavamo rero bata ni ingenzi ariko uba utayifite washyiramo nk'amavuta makeya y'ubuto yayikora tugishyiramo utaracivanga yego kandi keke turaza kuyitekera mu ifuru niyo mpamvu ifuru yacu tubanza kuyishyushyaho kugira ngo keke ize kugeramo ifuru yashyushye utayishyuhijemo ntabwo keke yawe yaza gushya uyishyushyaho mbere yuko uhita ushyiramo keke aha ngaha ari kuvanga neza kugira ngo byongere bihure neza nimara guhura neza abishyire muri aka gafuromo twifuje ubundi tubijyane mu ifuru kubitwikiramo yego wakibaza ati se kugishyira mu ifuru bitwara nk'igihe kingana gite
kubera ko uyu munsi turakoresha ifuru kandi ifuru yacu tuyizeye n'uburyo imeze neza ntabwo biraza kutwara igihe kirekire ahubwo ni iminota 30 tukafata keke yacu imeze neza cyane. Abantu muzakora muri mu rugo muzirinde kuzuza ifurume kuko washyizemo umusemburo shaka kubyimbikarenga ifurume ugasanga izanye shepu utateguye. Niyo mpamvu ushyiramo na kimwe cya kabiri cy'ifurume wateguye cy'igipondo cyawe. Iyo urangije gushyira mu ifurume icyo ukora uragasimbiza kakarenganira neza nta kibazo nyine gafite. Ari kukarenganiza ngo nituza gushyira mu ifuru ataza kugira igice kimwe kibyimba cyane kurusha ibindi bice. Ugomba kumenya neza ko biringaniye neza kugira ngo nibibyimba bigimbe binareshye. Ngo step dukurikijeho niyo gushyira mu ifuru. Ufite materiyeri kubera ko ifuru ibishyushye ntabwo washyiramo n'intoki kandi uba wabanje kuyishyushya kugushya. Ufite materiyeri uri bukoreshe. Agiye gushyira muri ya furu yacu twabanje gushyushya. Maze ubundi tegereza iminota 30 turaba twabona keke yacu. Iyo dukora tuyishyira mu ifuru tukabanza kwiregera neza. Hano agiye kuregera ya minota 30 twavugaga ubundi atangire ateke akoresheje ifuru. Regera iminota yawe ugashyiramo umuriro uringaniye nk'umuntu ufite ifuri we yakoresha nk'umurobo w'180 nyine. Ubu ngubu mba ndegeye kugira ngo ujye ku 180 keke yacu ize gushya nyuma y'iminota 30 uyifite. Ikindi kandi twababwira ugomba kwirinda kuza gufungura mu ifuru ugira ngo urebe ukuntu bimeze cyangwa byabyimbye. Kuko iyo ufunguye byabyimbye bihita bisubira hasi bigasanga icyo washakaga ntabwo ari cyo ubonye. Muzi mujye mwirinda cyane kuko wavuga ngo mfite amatsiko yo kureba ukuntu bimeze reka ndebe aho bigeze. Warakomeza ukihangana iminota washyizemo ikagera. Cyangwa se nkanjye ahangaha ifuru yanjye ifite uburyo ibinyerekamo ndaza hano nkareba nkabona niba byabyimbye. Ntabwo binsaba ngo nze mfungure kandi nashyize mu ifuru kuko iyo mfunguye ibyo nashakaga bihita bipfa. Denis Shop hahantu ushobora kubona ibikoresho byinshi binyuranye ukenera mu rugo ubuzima bukagenda neza. Gera mu mujyi rwagati kwa Makuza Peace Plaza umanuke gato kuri etaje iteganye na parking ya Simba Supermarket urabona handitse ngo Denis Shop maze wigurire frigo kwiziniye twa twuma dufasha mu gukora imitobe y'imbuto bita blender amapanu meza friteze nziza zigufasha guteka amafiriti twa twuma baterekaho amacupa manini y'amazi water dispenser n'ibindi bikoresho bitandukanye byo mu rugo cyane cyane bijyanye n'igikoni bimwe by'intoro ngo bitegure mugese utegura bakere ntarwitwaza rw'ibiciro kuko biri hasi cyane. Undi mwihariko kandi tuborohereza kubona parikingi ubundi ugahaha wisanzwe. Denis Shop warahazako. Aha ni ukuvuga ngo noneho nyuma ya minota 30 twategereje twakuye keke yacu mu ifuru turabanza tuyishyira ku ruhande kugira ngo ibanze guhora kuko buriya njye sinkunda ibintu bishushye cyane amplis by'amafarini. Ni uko wabishakaga? Ni uko nabishakaga ariko byabaye byiza kurushaho. Ikintu tugiye gukora mbere yo testinga ngiye kubanza nyidekore ku gitera peti kurushaho. N'ubu ko itera peti ngerera vuba twifashije kano kabata kacu turagashyiraho gutya none tunwakikora nako nako ntagara akantu kava ahantu kure ushyire mu ntoki zawe. Ni nk'isukari iseye. Yego. Kuri iki yashyizeho uyu mufuniko wa blebe ni ukugira ngo uze kubona agashusho k'ikiziga. Yego. Shoka ikiziga ukata nyine kagagutera peti ukikabona nyine agira ngo ntabwo ari ya keke yo mu rugo kandi ariwe wayikoreye ku rwana yakiriza umushyitsi wawe. Noneho mwatire utumashu duto dutoya ubundi mwereke ukuntu ibintu bigenda. Ushaka umuntu yagukatira nyine akutesitinga ntukate gato please murakoze. Ntabwo twakatira gato turagukorera uburyo dushimira. Ngaha twagukoreye umutobe
watermeloni uraza gukoresha kugira ngo ya keke itaza no kukuniga uze kumanoza neza. Nukuri muzi ubwenge. Yego. Ubwenge mwabwigiye hehe mwaje mubufite cyangwa mwabwize nyuma? Na handi ni muri Cedoro hangikireze. Twaje na n'ikintu tuzi ariko ubu ngubu rwose turi abantu rwose wahamagara igihe cyose dukeneye tukaza tukabigukorera neza. Yego. Kuri babandi bavuga ngo guteka n'iby'abakobwa ngiye nago najya kubyiga wabagiriye nama Jeremie. Nago guteka ari by'abakobwa guteka no kubishaka. Guteka no kubishaka ko niwanyu babigutoza ukiri mutoya kugira wava ku ishuri ukitekera. Guteka no kubishaka kandi aka kazi ugakuruga kunze. Kumva ni ibintu twatwarahisemo turangije turonkome ko atigengiye kwiga guteka. Ubikora ubikunze ukajya ku ishuri ubishaka kugira nyine no kubimenya ntago bigorana. Bigabigo bitandukana kwa kundi wiga ikintu wenda baguhitiyemo ukakiga udakishyizemo imbaraga ariko inkwe bayishyizemo imbaraga ukagifata no kukibagirwa biragorana ufata nko kufata izina ry'undi muntu sibyo rata nk'ubu nafashe ko yitwa Jeremie kabisa uyu nawe yitwa Bonelle right yego ubu noneho tugiye gutestinga safi nakarabye intoki yego nago ntose ariko mu gihe yaririmo irahora nari ndi gukaraba intoki kandi bona pete fasha noneho Yes, kind of Gaga and Dumba. I sure do. I want to have a Kugawa and someone in the way. Abasaneza, Karisaneza, Yafania, you are still you. No, no, Bira John. You fit in a marinade. Well. Iraryoshye wa mugani reba m'imbere ukuntu hameze irasa neza nashakaga kuza kureba ko ho m'imbere hatarimo cyacyuho cyangwa se hahandi ureba gutyo ukahita utungukira hano ariko urabona yuko iruzuyemo neza nawe niba uri mu rugo nyaboneka gerageza cake nk'iyi ni vanilla cake na abanyeshuri muri Cede Ruhango ikirezi ntagara abarimu bivuze ko niba abanyeshuri barabyize bakabifata nawe bakurikira ikiganiro ushobora kubyikorera mu rugo ubundi ukadushimira nyuma use twasoza ikiganiro ubundi behind the scene tukisanasana tugatestinga wakoze cyane Jeremie wakoze nawe kudusura wakoze cyane Bonnie wakoze cyane kubana natwe yego nabandi mwese mwabanye natwe mu kiganiro menya guteka turabashimiye tubikuye ku mutima ikiganiro cyo nakagaruka ni buri ku cyumweru saa 12 za nimugoroba iyo kigucitse wongera kugikurikira mbere saa 3 n'igice za mu gitondo hamwe nange umufasha Fabiola akoze cyane kuduha umwanya n'ibyo agaciro turabakunda murabeho naho gutaha.